cyakungundishije ninde ubwiza bwe bwo mu ijuru bazajya ririmba iteka ryose nzajya mubaza ndirimba nyani Yesu ni iki cyakungundishije nishimiye ko Yesu ankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye nishimiye ko Yesu ankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye kandi urukundo nirwo rwazanye Yesu kucunguza urupfu rubi kuko arankunda ndabizi neza nanjye ndamukunda ndamushima kandi urukundo nirwo rwazanye Yesu kucunguza urupfu rubi kuko arankunda ndabizi neza nanjye ndamukunda ndamushima kandi urukundo nirwo rwazanye Yesu kuncunguza urupfu rubi kuko arankunda ndabizi neza nanjye ndamukunda ndamushima nishimiye ko Yesu ankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye nishimiye ko Yesu ankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Mwami tuguhaye icyubahiro bwawe kuzamuye tugushimiye kudukunda mwami tugushimiye urukundo rwawe bwambazwa mwami nishimiye ko mwami adukunda arankunda nishimiye ko Yesu agukunda nubwo tudakwiriye nishimiye ko Yesu ankunda mwami arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo ntakwiriye nishimiye ko Yesu ankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye shimwa Imana y'ukuri komeza kunyobora urancishe mu nzira
mwami mana turavuga ubuntu bwawe mwami Urakoze mwami Yesu. Haleluya. Reka mbashimire mwese abahageze muri kino gitondo, abageze ku gicaniro, mbabwira ngo muhabwe umugisha kandi mugize neza kudasiba ku gicaniro. Ijambo riravuga ngo muri ku gicaniro uhore waka urudasiba cyangwa se ubudasiba. Mwese rero abageze ku gicaniro, abari ku gicaniro, mbifurije umugisha, mbifurije amahoro ava ku Uwiteka. Reka rero muhabwe umugisha, kandi ndabizi neza ko kino gitondo kigiye kuba igitondo kidasanzwe, igitondo cy'imbaraga. Reka dutangire dushima Imana. Data, turagushimiye muri kino gitondo cyiza uduhaye, igitondo turemeye, ndetse tukagira n'ubuntu, tukabona ubuntu bwo kuba turiho ndetse dusenga turi mu nzu yawe. Ndabizi ko hari benshi batagiriwe buno buntu, ariko benshi utugiriye ubuntu bwo kuba tubyutse dusenga turi imbere yawe, turi imbere y'ubwiza bwawe. Turagushimye Mana yacu, dushize hejuru y'izina ryawe, turakuramya ko uhambaye. Ngwino utwuzuze, ngwino ubane natwe, kora imirimo ikomeye, kora imirimo ihambaye. Tuvunaguye amaboko yose y'umwanzi, imigambi yose y'umwijima turayivanishaho amaraso Yesu, turayivanishaho umuriro wo mu ijuru. Data, tugushimye ko ukomeje kutwitamurira mu izina rikomeye ryawe Yesu, ushyirwe hejuru. Haleluya. Tunanije imigambi yose ya Satani, turaguhesha icyubahiro mwami mu buzima bwacu. Kino gitondo rero kibera umugisha buri wese mwami tubanye ku gicaniro, ndetse n'uwo turi buze kubana nyuma, umuhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Imana y'amahoro rero iguhe umugisha. Ndabizi neza ko hari icyo Imana igiye gukora ku buzima bwawe muri kino gitondo cy'uyu munsi. Uyu munsi turimo turasengera mu ijambo riri muri Yohana 11:14 umurongo wa mbere. Ijambo ravuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi, yaba adahari mba mbabwiye, kuko ngiye kubategurira hanyu. Haleluya. Aho nshaka cyane ko dutinda ni hano ku murongo wa mbere, havuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana. Mbega umuti wo kudahagarika umutima no kwizerera mu Mana, cyangwa se no kwiringira mu Mana, kuko hari byinshi byagatumye umutima uhagarara. Ni byinshi bihari byagahagaritse
umutima. Igihagarika umutima rero kimeze nka wa muntu uza agakomanga ku muryango. Wa muntu ukomanze ku muryango, wowe uri imbere mu nzu ushobora kumukingurira akinjira, cyangwa se ntumwemerere ko yinjira mu nzu yawe, ukamwoheza hanze. Uburenganzira buba bwabaye ubw'uri imbere mu nzu. Rero uri imbere mu nzu ni wowe. Ibikomanga ni byinshi bene data muri iyi minsi ya nyuma, cyangwa se muri iyi minsi y'imperuka. Biravuga ngo muri iyo minsi ya nyuma hazabaho ibihe biruhije. Turi mu bihe biruhije, turi mu bihe hari ibiteye ubwoba byinshi, hari ibituma imitima y'abantu ihagarara mu buryo ubu ndetse n'ubundi bitandukanye. Imitima igahagarara, imitima ikanamuka, imitima ikavamo ibyiringiro. Ni ikintu rero kibi cyane kuvamo ibyiringiro cyangwa se guhagarika umutima, kuko iyo uhagaritse umutima utsindwa mbere yo gutsindwa, cyangwa se upfa mbere yo gupfa, cyangwa se uranacanganyikirwa. Guhagarika umutima ntabwo ari imbuto y'umwuka wera. Abafilipi igice cya mbere umurongo wa 28 haravuga ngo mudatinya ababisha banyu uburyo bwo ari bwo bwose. Ubwo butwari bwanyu bwo kutabatinya kuri bo ni ikimenyetso cyo gutsindwa kwabo. Kuri mwebwe ni ikimenyetso cyo gutsinda kwanyu. Rero wahagaritse umutima uri gutsindwa, urimo winjira mu isi yo gutsindwa, urimo ugana ahantu mu gutsindwa. Ariko rero Imana ikuntumyeho muri kino gitondo, irambwiye ngo ntuhagarike umutima. Mu yandi magambo, iyo bavuze ngo ntuhagarike, iryo jambo riragaragaza ngo wowe ufite ububasha muri wowe butuma udahagarika umutima. Ntabwo bavuga ngo ntimuhagarikirwe umutima, ngo ntimuhagarikirwe umutima. Ntuhagarike wowe umutima. Bwana asifiwe. Bisobanuye ngo ufite ububasha muri wowe, ufite imbaraga muri wowe. Dufite imbaraga muri Yesu Kristo ituma tutagomba guhagarika imitima. Iyo mbaraga rero Yesu yayivuzeho, iyo mbaraga ngo mwizere Imana, mwiringire Imana. Haleluya. Ibyiringiro rero ni umwihariko w'abanyembaraga, si bya buri muntu wese. Reka mbabwire ngo isi yose ikeneye ibyiringiro, ikeneye gukomera, ikeneye guhagarara, Rero umunyembaraga ni wa muntu ufite ibyiringiro. Umutuzo ukomeye ni wa muntu wiringiye mu Uwiteka, ni wa muntu wiringiye mu Mana. Dawidi aravuze ngo bamwe biringiye amagare n'amafarashi, ariko twebweho twiringiye Uwiteka Imana Data, jambo wahozeho kandi uzahoraho. Tumuha icyubahiro Umwami Yesu, tumushyize hejuru muri kino gitondo. Ni ijambo riba riciyeho ry'iminota mike kugira ngo tugire icyerekezo cy'ijambo turi busengeremo uwo munsi, cyangwa se ijambo riri butuyobore mu masengesho yacu y'uwo munsi. Iri jambo niryo jambo rigiye kutuyobora uyu munsi, ngo ntimuhagarike imitima. Haleluya. Hari ukuntu umuntu abona umunyembaraga akabona abantu hari ibintu bibateye ubwoba kandi bitagagombye kubatera ubwoba. Niko rero n'iryo jambo rimeze. Imana ikabona ko hari ibintu biteye ubwoba abana bayo, ariko nanone bitagombye kubatera ubwoba, ngo ntimuhagarike imitima yanyu. Hari umuntu wahagaritse gusenga, tugiye gusenga. Hari umuntu wahagaritse umutima muri Bibiliya. Awuhagarika umutima mu buhe buryo, cyangwa se ni gute yaba yarahagaritsemo umutima? Ni se wa Yosefu. Se wa Yosefu yahagaritse umutima mu buryo bw'uko yahagaritsemo umutima, yahagaritse umutima ubwo bamwerekaga ikanzu y'umuhungu we. Bamweretse ikanzu y'umuhungu we, baramubwira ngo Yosefu, inyamaswa z'inkazi zamushwanyaguje. Yosefu bari bamugurishije bene se, ariko beretse se ikanzu Yosefu yari yambaye, bayimwereka ishwanyaguje, bayimwereka itariho,
bayimwereka ishwanyaguje, bari babaze n'umwana w'intama, bafata amaraso y'umwana w'intama bayamena kuri iyo kanzu, bayashyira kuri iyo kanzu ya Yosefu. Bereka se baramubwira ngo Yosefu, inyamaswa z'inkazi zamushwanyaguje. Ise ngo ahagarika umutima ndetse akoresha n'ikiriyo, atumira abaturanyi ngo nimuze, ngo akubita mu gatuza ashwanyaguza imyenda ye, ngo arababwira ngo nzarinda ngikuzimu ngifite agahinda k'umwana wanjye. Ariko Yosefu birivuga ko atari yapfuye, yagiye muri Egiputa niho bari bamugushe, niho bari bamujyanye, ariko se ajya mu kiriyo cy'umwana we, atumira abaturanyi bagira ikiriyo. Ariko ikiriyo se yari afite mu by'ukuri ni ikiriyo cy'ibinyoma. Nuko rero kenshi umwanzi ateza abantu ikiriyo cy'ibinyoma, bakagira ikiriyo ariko kitari ikiriyo cy'ukuri, kikaba ikiriyo cy'ibinyoma. Ibyo Satani akubwira ngo ntuzageraho ni ibinyoma Imana yavuze mbere yuko avuga. Ibyo Satani akubwira ngo byararangiye ntibigishobotse, mubwire ngo iyashoboye ibya mbere iracyakora. Ibyo Satani akubwira ngo byaragutsinze, mubwire ngo hari n'ibindi natsinze utagizemo uruhare. Mubwire ngo iyashoboje gutsinda cya gihe n'uyu munsi iracyahari. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana, twizere Imana, twizere Imana, twizere Imana, twizere Imana, twizere imbaraga z'Imana. Ndagira ngo twinjire mu isengesho ryacu muri kino gitondo, uhagarare mu mavuta yo kwizera, uhagarare mu mavuta yo kwiringira imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Zamura ijwi ryawe usenge, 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 usengera ibyiringiro byawe, ibyiringiro byawe bikomere mu Mana, ibyiringiro byawe bizamukire mu Mana mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Data turagushimye muri kino gitondo. Haleluya, haleluya, haleluya. Dusenge buri muntu wese mwami ngo umuhe ibyiringiro bizima. Hari byinshi abantu bashobora kwiringira, ariko byinshi bihinduka abantu, ariko kwiringira mu Uwiteka biravangwa bigira umumaro mwinshi cyane. Reka bene data uzamura ibyiringiro byabo, uzamura imbaraga zabo. Iyo umuntu adafite ibyiringiro apfa mbere yuko apfa. Iyo umuntu adafite ibyiringiro aratsindwa. Iyo umuntu adafite ibyiringiro arahamuka. Iyo umuntu adafite ibyiringiro arananirwa. Dusabye ibyiringiro kuri buri wese, imbaraga z'ibyiringiro. Dusabye amavuta y'ibyiringiro mu izina rya Yesu Kristo. Reka ibyiringiro mu buzima bwe mwami bizamuke muri kino gitondo. Uyu mwene data tubanye muri kino gitondo, reka kimubere igitondo cy'ihumure, reka kimubere igitondo cy'imbaraga, reka kimubere igitondo cy'ubutsinzi. Duhamagaye amavuta y'Uwiteka, duhamagaye amavuta y'imbaraga, duhamagaye amavuta y'ubutsinzi. Kino gitondo kibe igitondo kidasanzwe ku buzima bw'uyu mwene data tugiye kubana mwami Yesu. Reka uzamura amavuta ye mu izina rya Yesu Kristo. Bibiliya iravuga mu Itangiriro 15 umurongo wa 6 ngo Aburahamu yizera Imana, Imana imuhwanyiriza no kwizera. Imana yamubwiye ibintu bikomeye cyane, iramubwira ngo mu rukiryi rwawe hazavamo umwana, mu rukiryi rwawe hazavamo umwana. Imana ibimubwiye, yabimubwiye afite imyaka 100, umudamu we Sara afite imyaka 90. Mu by'ukuri nta nzira yagaragaraga yuko bashobora kubyara. Icyo kintu ntikigeze kibaho mu baganga, ariko imbere y'Imana birashoboka. Umukecuru w'imyaka 90, Imana iravuga ngo agiye gusama, agiye gutwita. Aburahamu yizeye Imana gusa ngo Imana imuhwanyiriza no kwizera. Nshuti yanjye reka uzamura ibyiringiro mu Mana. Ibiguca intege byose bikubitwa hasi muri kino gitondo, ibiguca intege byose byamburwa imbaraga muri kino gitondo. Dayimoni munaniza turamwambura imbaraga muri kino gitondo, turamwambura ubushobozi muri kino gitondo. Uyu mwanya imbaraga z'Imana zirakuzaho, amavuta y'Uwiteka arakuzaho. Fata umwanya wizere, fata umwanya usengane nanjye muri kino gitondo. Haguruka ku gitanda cyawe, uso umwanya wo kuryama, uso umwanya wo gusinzira. Nibyo hari akabeho kenshi, igiza y'amashuku yabwire ngo igihe nzamura ibyiringiro byanje, zamure kwizera kwanje. Amasengesho yazamura kwizera, amasengesho azamura ibyiringiro. Reka ibyiringiro byawe bizamuke mu Mana. Hoze lembradizika tukazabahandi kazadabahabazo koto pradizisa
zekuta ramandi zekekezo waya masota pradizidiaso westukataka prado zekostifo ibiguca intege byiyambure mu isengesho ryawe. Bwira Imana kwambika imbaraga muri kino gitondo. Ndimo ndumva imbaraga z'Imana zikuzaho. Atasohoye umuntu wese yinjiye mu mwuka w'amasengesho, injira mu masengesho, inzira mu masengesho, komeza amasengesho, komeza amasengesho. Imbaraga z'Imana zirakuza mu izina rya Yesu Kristo. Raporo abanzi bakwereka n'ibinyoma, abakubwira ngo ntacyo uzageraho, hari n'ibindi wagezeho batagizemo uruhare, abakubwira ngo ntibigishobotse, babwire ngo Imana yanjye irashoboye, na nyuma ya Zeri irakora, na nyuma ya Zeri irashoboye, na nyuma ya Zeri irashoboye. Dore imbaraga z'Imana hafi yawe. Mbonye Imana iguha autorite. Hagara mu mavuta ya autorite usengane nanjye muri kino gitondo. Resteketekeze ristoka pradozekezo ristaka ya mahaso kotobra ristaka ya makatakaba rezaka mahazo koroboziketika rabazato ristaka pradikezeke zaka pakata. Bwira Satani ngo Imana yanjye irabishoboye. Bwira Satani ngo Imana yanjye ifite imbaraga. Bwira Satani ngo Imana yanjye irakiza. Bwira Satani ngo Imana yanjye irashoboye. Kino gitondo nshuti yanjye hari imbaraga z'Imana zikuzaho, hari amavuta kuzaho, hari ububasha bukuzaho. Yes, komeza uhamagara imbaraga z'Imana, komeza uhamagara imbaraga z'Imana mu mwuka wawe, hamagara imbaraga z'Imana mu mibereho yawe, hamagara imbaraga z'Imana ku maso yawe, hamagara imbaraga z'Imana ku biganza byawe. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Aburahamu yizera Imana. Imana imubwiye ko umukecuru w'imyaka 90 agiye gusama, agiye gutwita. Aravanga ubwo bivuye ku Uwiteka birashoboka. Ndagira ngo nkubwire ngo ibidashobokera abantu imbere y'Imana birashoboka. Ibyakunaniye imbere y'Imana birashoboka. Ibyananiye inshuti zawe imbere y'Imana birashoboka. Ibyananiye abaturanyi imbere y'Imana birashoboka. Lestake pradoza kapata kabazo korobozoya lestukarabaziketekezo. Zamura ijwi ryawe cyane dusengane nawe. Kino gitondo kirabe cyawe, kino gitondo kirabe cy'imbaraga. Deliverance, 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 deliverance. Ndimo ndumva umwuka w'ubuzima ugaragara ku buzima bwawe. Wa mwuka winjiye mu mukecuru w'imyaka 90 ugashyire mu mwana mu nda ye. Ndimo ndawumva winjira mu buzima bwawe. Hari iby'Imana irema mu buzima bwawe muri kino gitondo cya none. Hari iby'Imana irema mu buzima bwawe muri aya masaha. Hari iby'Imana ishyira mu buzima bwawe muri kino gitondo. Hari imbaraga z'Imana zibirema, hari imbaraga zibishyiraho. Za mbaraga zaremye Isaka mu nda y'umukecuru Sara, izo mbaraga n'uyu munsi ziracyahari. Izo mbaraga n'aya masaha ziracyahari. Hosta reka izo mbaraga zinjiye mu buzima bwawe, reka zigira ibyo zirema mu izina rya Yesu. Vuga mu izina ibyo ukeneye kurema. Gira ibintu urema mu isengesho ryawe, bivuge mu isengesho ryawe, bivuge mu isengesho ryawe. Vuga mu isengesho ryawe ibintu wanze, vuga mu isengesho ryawe ibyo ushaka. Gira ibintu urema mu isengesho ryawe birashoboka. Oh, lestaka pradozando regezikataya mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Gira ibintu urema, gira ibintu urema. Ibyo ubona bitariho ushaka kubirema kuko bw'imbaraga zikomeza Uwiteka. Bishobora kubaho muri kino gitondo, bishobora kubaho muri kino gitondo, bishobora gushyirwaho muri kino gitondo. Komeza usenge, wicika intege, komeza usenge. Ndimo ndumva imbaraga z'Imana zirema. Ndumva amavuta y'Imana arema, ndumva amavuta y'Imana bishyiraho mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Amavuta y'Imana arabishyiraho, amavuta y'Imana arabishyiraho, amavuta y'Imana arabishyiraho. Ndarema feva mu biganza byawe, ndarema feva mu mibereho yawe. Ramazaka parabazokoroboseketi ristaka pradozoko ristika rabazike ristokaya mahazo ristoketo ristaka ramaziketekelebo rikamaza
santa kabarabazikia resto kamandili braduza ya maziki tusara braduza. Komeza usenga uhamagara imbaraga zima, komeza usenga uhamagara umuriro w'Uwiteka, komeza usenga uhamagara umuriro w'Umwami Yesu kwinjira mu buzima bwawe, kwinjira mu mibereho yawe, kwinjira mu biganza byawe, kwinjira mu bwonko bwawe. Hamagara umuriro w'Imana winjire mu mubiri wawe, hamagara umuriro w'Imana winjire mu biganza byawe, hamagara umuriro w'Imana winjire mu bwonko bwawe. Hosa barabazika risa mandikirizi landa makazatosai rista pradazikosa risekitikizai. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Ibintu rema byatura n'akanwa kawe biriho birashoboka, biriho biraba. Wisenga n'ubunebwe, sengera muri autorite, sengera mu mbaraga. Nshuti yanje, iki si igihe cyo kuryama, ni igihe cyo gushaka mu maso y'Uwiteka. Ndimo ndumva imbaraga hafi yawe, ndimo ndumva imbaraga ku rurimi rwawe. Ibintu watura biraba, ibintu watura birashoboka. Byatura icyampa ugasenga, kuko hari ubuntu bw'Imana ndimo numva, hari imbaraga z'Imana ndimo numva, hari ububasha bw'Uwiteka ndimo numva. Atura yuko iyo ndwara itazakwica. Rema gukira mu izina rya Yesu. Fata ahantu wababaraga, vuga ngo mu izina rya Yesu, iyo ndwara ntigomba kunyica, iyo ndwara ntabwo igomba kundangiza. Shyira ikiganza ahantu wababaraga, shyira ikiganza aho wari urwaye. Atura gukira mu izina rya Yesu. Amaguru yawe arakira, ingingo zawe zirakira. Oh, restika pradozando la mazakata kapata zakata yezo begene maso restu karamizi geduzaya resta kampraduzika tuzargene moza resta pradatikezo kataka pakata resto kapraduziko resta kataka pakata pakatoka resta karapazikitikizi restu kapradazuka taka pradeziko resta kapradazika taka praduzaya. Imbaraga z'Imana zirakugota, imbaraga z'Imana zirakwambara. Wowe Imana urakwambara muri kino gitondo. Ndimo ndumva amavuta ya autorite. Uwiteka arambwiye ngo sengera ibyifuzo bine agiye kubikora muri kino gitondo. Gira ibintu bine urema birabaho, gira ibintu bine urema birashoboka mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Oh ya Yesu, turagushimye muri kino gitondo, tugushimye kubw'imbaraga zawe, tugushimye kubw'amavuta yawe, amavuta atagendanizwa, amavuta atagendanizwa mu izina rya Yesu Kristo. Hallelujah, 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 hallelujah. Gukira kuraje mu buzima bwawe, gukira kuraje mu mibereho yawe mu izina rya Yesu. Anga ubushomeri, anga ubushomeri, anga ubushomeri, anga ubushomeri, anga ubushomeri mu izina rya Yesu Kristo. Ubushomeri buhoraho muri famiye yawe buragenda mu izina rya Yesu. Buramburwa imbaraga, ibiganza byawe, oh hallelujah, birajyaho umugisha. Ibiganza byawe birajyaho umugisha, ibiganza byawe birajyaho umugisha. Reko za bahandizo kata resta kaprada zota. Senga ukubita inyatsi, ukubita inyatsi, ukubita inyatsi y'umwanzi, kubita inyatsi y'umwijima, kubita inyatsi y'umwijima, kubita inyatsi y'umwijima ive ku biganza byawe. Ikigutwara amahirwe yawe, ikigutwara umugisha wawe kiramburwa imbaraga mu izina rya Yesu Kristo, kiramburwa ububasha mu izina rya Yesu rihambaye. Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana, Yesu Kristo mbaraga zikomeye cyane, Yesu Kristo ububasha buhambaye. Ndagushimye ijambo yavuga Kristo Yesu ni umutambyi w'ibyo twizera tukabyatura. Izere ko inyatsi ivuyeho. Kubita inyatsi mu biganza byawe, kubita inyatsi mu biganza byawe. Hamagara umuriro w'Imana muri kino gitondo. Ndimo ndumva imbaraga z'Imana zikuzaho. Hamagara imbaraga z'Imana kwinjira mu biganza byawe, hamagara imbaraga z'Imana kwinjira mu biganza byawe. Oh ya mu izina rya Yesu rihambaye. Ndimo ndumva umuriro w'Imana mu biganza byawe, ndimo ndumva umuriro w'Imana mu biganza byawe. Kino gitondo ni cyawe, wakira imigisha yawe. Gira ibintu noneho usingira, bifate mu buryo bw'umwuka, no mu mubiri waza kubibona. Bifate mu buryo bw'umwuka, bifate mu masengesho mu izina rya Yesu. Vuga ngo sinzongera gukodesha mu izina rya Yesu Kristo. Anga ubukode, anga landlord mu buzima bwawe mu izina
izina rya Yesu Kristo. Ubukode buravaho, ubukode burarangira mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Ubukode burakurwaho n'umuriro, burakurwaho n'imbaraga z'Uwiteka, burakurwaho n'amaraso Yesu, burakurwaho n'umuriro wo mu ijuru. Yesu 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 Yesu. Tare umuryango wa Yuda, tabariye umutima mwami Yesu, tabariye umuryango wa mwami Yesu. Umaze igihe kinini cyane ubabaye, umaze igihe kinini cyane urushye. Ndabasengeye muri kino gitondo ko imbaraga z'Imana zibazeho, amavuta y'Uwiteka bazeho. Ndabasengeye ngo kino gitondo zoka pataka pradezekia. Ndakubwiza ukuri mwene data, hari imbaraga zirimo zikuzaho, hari amavuta arimaza mu muryango wawe. Kure mu buhamya budasanzwe, hari ubuhamya budasanzwe buza mu muryango, hari ubuhamya budasanzwe bw'imbaraga z'Uwiteka, hari ubuhamya budasanzwe bw'amavuta y'Uwiteka, hari ubuhamya budasanzwe bw'ibyiringiro mu Mana, hari ubuhamya budasanzwe yeketekezeketeya rabazantekuza praduka zandika zotaka praduzaya rekatekaya yamazantaka praduzeketoya ristaka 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 ristaka. Lesto Friday Gear n'abavanywe mu bukode mwami Yesu, bahandi mazu mwami Yesu, bagira abapangayi, bagire mwami Yesu ababita barandrodi babo mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Kino gitondo mwami urakora imirimo ikomeye, kino gitondo mwami uritamurira mu mbaraga z'umuriro, kino gitondo ndimo ndumva imirindi yawe, kino gitondo ndimo ndumva imbaraga zawe, kino gitondo ndimo ndumva umuriro wawe. Haleluya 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 haleluya. Nshuti yanjye guma mu mbaraga z'amasengesho, ndimo ndumva zikwambutsa, ndimo ndumva zikwambutsa, ndimo ndumva zikwambutsa, ndimo ndumva zikwambutsa. Dayimoni ihagaze imbere yawe, iramburwa imbaraga muri kino gitondo. Umuzimu urwanya urundi rwego ku buzima bwawe, aho aturuka hose haramburwa imbaraga muri kino gitondo. Uyu muzimu urwanya umugisha, uyu muzimu urwanya amahoro, aramburwa imbaraga, aramburwa ubushobozi muri kino gitondo. Uyu muzimu ndamurimbagura, uyu muzimu ndamutwika. Fire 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 fire. Umuzimu wese uri imbere yawe, umuzimu wese urwanya ubuzima bwawe, mutwike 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 mutwike. Injira mu mbaraga zo gusenga. Ikirwanya urundi rwego ku buzima bwawe rw'umugisha kiramburwa imbaraga muri kino gitondo, kiramburwa imbaraga muri aya masaha, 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 kiramburwa ubushobozi muri aya masaha. Kubita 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 kubita, twika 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 twika. Yego yego mwami Yesu ndakumva, ndumva imirindi yawe, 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 ndumva umuriro w'Imana. Turatwikisha umuriro w'Imana icyari gihagaze imbere yawe, imbere y'ubuzima bwawe, kugira ngo udatera intambwe, kugira ngo udatera intambwe. Turatwitse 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 turatwitse, turakongora Yeriko yose iri imbere yawe, turahindura nk'ivu mu izina rya Yesu. Biravuga ngo Abisiraheli ngo bari bashyiriweho umusozi bita Yeriko, umusozi bari bashyiriweho, bari wubatswe ushyirwa imbere yabo kugira ngo batareba ejo hazaza, kugira ngo batagira ahantu bambuka ngo bajye. Icyo kintu kiri imbere yawe kivuga ngo ntuzagire intambwe utera, ndacyambura imbaraga none ahangaha, ndakivuguruza none ahangaha, ndakirimbagura none ahangaha. Yesu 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 Yesu, ndagushimye ko byambuwe imbaraga muri kino gitondo, ndagushimye ko byambuwe ubushobozi muri kino gitondo. Yego yego mwami Yesu, imbaraga zawe zirimo zirabyambura imbaraga, ububasha bwawe burabyambura ubushobozi, biba biramburwa imbaraga. Nshuti yanjye, umwami wacu Yesu abyambuye imbaraga. Haleluya haleluya. Ibirwanya abahungu biwanyu biramburwa imbaraga, ibyavuze ngo nta muhungu wiwanyu ugomba gutera intambwe biratsinzwe muri kino gitondo, biramburwa imbaraga muri kino gitondo. Ayameke zangayi ni mazo zikando ba
mahando kuza bahata kata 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 reza bradike zona mahando zegrola resta kradi greno zamini zovradu gezo tabradikaya hagara masengesho numvise Imana imikora imirimo ikomeye hagara masengesho numvise Imana imikora imirimo ikomeye ayayayaya mwuka w'ibitambo turawambura imbaraga turasenyagura buri kintu cyose kitava ku Mana kiva ku mwijima kiva kuri satani kurwanya uyu muryango buri kintu cyose kiva kuri satani kuraniza uyu muryango turavanaho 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 turatwika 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 ayamande kata kata zika mendi bragoza inifroisa lizovre guzika brahoza risafraduka pradaka pakata kapa ibirwanya abakobwa biwabo mu muryango mu izina rya Yesu Kristo turabyambura imbaraga ibirwanya urundi rwego rwabo rw'umugisha ibirwanya intambwe ku buzima bwabo turabitwika turatwika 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 haya bakataka pradazato resteketuka praduzaya ijambo ry'Imana imbaraga zahagurukije ikirema ku irembo ry'urusengero ryitwa ryiza reka ziguhagurutse muri kino gitondo ngo Petero na Yohane baravuga ngo nta feza dufite kuguha nta zahabu dufite kuguha ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu Kristo haguruka ugende turavuga ngo muri uwo mwanya ubugombambari burakomera utaragendaga ubugombambari burakomera mu izina rya Yesu Kristo ndaguhagurutsa ahantu maze igihe kinini cyane wicaye ndaguhagurutsa mu bintu maze igihe wicayemo bidahinduka ndaguhagurutsa mu izina rya Yesu Imana yacu ni Imana y'ubuzima ntabwo ari idini ni Imana y'imbaraga ni Imana ivuga bikaba ndahamagaye ubuzima mu ngingo zawe ndahamagaye ubuzima mu mugisha wawe ndahamagaye ubuzima mu rushako rwawe ndahamagaye ubuzima ndahamagaye ubuzima ndahamagaye ubuzima ndahamagaye ubuzima muri marriage yawe imbaraga z'Uwiteka ziritamurura mu izina rya Yesu lisaka pakata kata kaza kata katu ndaguhagurutsa mu izina rya Yesu hari umuntu ugomba guhaguruka muri kino gitondo nkuko wa wundi wari umugaye yahagurutse masegonda make kubw'ijambo ry'Uwiteka isengesho ryaguhagurutsa mu bintu maze igihe wicayemo bidahinduka amarira maze igihurira adahinduka waririye abantu ntibyakunda waranasenze yewe biranga ntibyakunda ndayaguhagurutsamo ndayakuvanamo mu izina rya Yesu biravuga ngo wa muntu wari umugaye ngo ateye intambwe birashoboka ateye intambwe birakunda ndasenze ngo bikunde muri kino gitondo ndasenze ngo bikwemerere muri kino gitondo ndasenga ngo bikwemerere muri kino gitondo ayaya senga muroko senga mu mbaraga ubwo ndimo ngusengera nawe usenge tugendane mwuka w'amasengesho tugendane mwuka w'amasengesho ntabwo ugomba guhora ubabaye ntabwo watanzwe kugira ngo uhore ubabaye biravuga ngo Imana ntabwo izabaza umuntu wayiteka izamugirira ibambe izamugirira imbabazi izamugirira imbabazi zawe Yesu Kristo reka zigaragare kuri uyu muryango reka zigaragare kuri uyu muryango imbabazi zawe mwami Yesu nizo zitubeshejeho ijambo ryavuga kubw'imbabazi z'Uwiteka nizo zizatuma umuseke udutambikira ntabwo ari imbaraga si ugukiranuka kwacu si imbaraga zacu ngo kubw'imbabazi z'Uwiteka nizo zizatuma umuseke udutambikira reka imbabazi z'Imana zikuzeho muri kino gitondo zize ku buzima bwawe zize ku muryango wawe zize mu mibereho yawe hari imbabazi z'Imana ndimo numva hari imbabazi z'Imana zituma umuseke kutambikira kino gitondo umuseke ugutambikire mu izina rya Yesu kino gitondo umuseke ukurasire mu izina rya Yesu reka paka zakatuza restuka pradigezo resaka praduzo reka bazanikezekete reka praguzukurigezeta komeza cyane usenge mu izina rya Yesu umuseke uragutambikira kubw'imbabazi z'Uwiteka reka ibyaha by'umuryango wawe
wawe Imana ibikuvaneho reka ibyaha wageneyemo Imana ibikuvaneho Imana ibikuvaneho Imana ibikuvaneho Imana ibikuvaneho Imana ibikuvaneho Imana ibikuvaneho Yezo kataka pakataka pakatakata pakataka pakataka pakatakata zikata mandaraba kozokoturubu rikapradizikatu risabraduke zonda mahazo risamandeketeke rikamando kozokotu rikamandekezekete rikamandazabakazokotu riyamazeketukazabraduze dekiriaso yego mwami Yesu ndumva imirindi yawe yanjye hari imirindi y'Imana ndimo numva ku buzima bwawe hari imbabazi z'Imana ndimo numva ku buzima bwawe reka ziguhagurutse mu marira ahoraho mu gahinda gahoraho ngo wari umaze igihe amugaye warahaguruka haleluya ngo ateye intambwe birashoboka ngo atera indi ntambwe birashoboka ntabwo byumva neza uyu muntu yavutse amugaye uyu muntu yamugaye imyaka myinshi igihe umaze umugaye ntabwo ari cyo gisobanuye ko Imana itagutabara icyo gisobanuye ko Imana itagifite imbaraga zitabara arahaguruka atangira kugenda tangira ugende ngo ateye intambwe biramushobokera ndasenze ngo bigushobokere ndasenze ngo bigushobokere muri kino gitondo ndasenze ngo bigushobokere ndasenze ngo bikwemerere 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 ndasenze ngo bigukundire maze kitukazuta rikapradizitu rikatukazatikazuta risapradukazotayizo ristikatuka praduka zanikezokato ndasenze ngo bikwemerere data ndagushimye ngo ateye intambwe biremera ndasenze ngo byemere mu izina rya Yesu byemere winjiye muri business y'umugisha byemere ugira amahoro mu rushako rwawe byemere ugire ubuzima buzima biremera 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 birakunda mu izina rya Yesu Kristo ngo ateye intambwe ya mbere biremera hateye ya kabiri biremera ntabwo uri mu byumba nshuti yanjye uyu ni umuntu wari waricaye kuva mu bwana bwe imbaraga zimujeho ziramuhagurutsa imbaraga zamuhagurukije reka nawe ziguhagurutse muri karitsiye babimenye aho uvuka babimenye abavandimwe babimenye bamenye ngo wahagurutse bamenye ngo wahagurutse bamenye ngo wahagurutse bamenye ngo wahagurutse zeketekete zamanda makatakata zeketekedebuza rastaka praduza ristaka praduza hari umuntu Imana ihagurukije ndabyumvise nimo numva hari umuntu Imana ihagurukije hari umuntu Imana ihagurukije mu umuryango we bazabimenya ko Imana yaguhagurukije impamvu bazabimenya nuko bari bakuzi wicaye bazabona ko Imana yaguhagurukije bazabona ko ya ntebe wayivuyemo ya ntebe y'amarira wayivuyemo ya ntebe yo gusabiriza wayivuyemo wa mwanya uyu mwanya yari afite wari umwanya wo gusabiriza wari umwanya wo gucishwa bugufi ariko ngo haleluya ibice bitatu umurongo wa 9 ibyakozwe n'intumwa haravuga ngo abari bamuzi batangazwa n'ibimubayeho hari ibintu abantu bamenye ariko Imana igiye guhindura page nabikubwiye muri kino gitondo nk'umuhanuzi w'Imana Imana igiye guhindura page Imana igiye guhindura page Imana igiye guhindura page bari bazi ko ntacyo uzageraho bari bazi kuzaguma ubabaye bari bazi kuzagumana agahinda ariko Imana igiye guhindura page mu izina rya Yesu rihambaye Imana igiye guhindura page mu izina rya Yesu Imana irahindura page Imana irahindura zeketa kapradozeto zaligria wakoze mwami Yesu mu bantu turi kumwe mu masengesho harimo umuntu umumama ufite umwana w'umukobwa niwe mwana ufite wenyine ufite ikibazo gikomeye cyane
urimo urumva ko ugiye guseba, Uwiteka ambwiye ko utari busebe. Mu cyimbo cyo guseba ashyize amavuta ku buzima bwawe. Uyu mwanya urimo uranyumva upfukamye imbere y'igitanda cyawe. Dedisa hanigostra lamando zohoste kiti kibraya. Urakoze Mwuka Wera ko ugize neza. Haleluya. Uyu mwana ajya agwa hasi, ibintu bimufata bikamukubita hasi. Ufite ubwoba bwinshi, ariko amaboko y'Uwiteka agiye gukora imirimo ikomeye cyane ku buzima bw'uyu mwana. Anisike degede maso mahando kutake de bizaya la Freddy Gaya. Imana irambwiye ngo igaruye agaciro kawe, kandi ndimo ndabona waratawe. Abagutaye bagiye kugarukira ubuzima bwawe vuba bidatinze. Anistike benihaso zuikidigidibaya la stofa wakiri ubutsinzi mu izina rya Yesu Kristo. Hari umuntu unkurikiye muri uyu mwanya, ni umwana w'umukobwa, ni umufiyemeri destifo, uba iwabo cyangwa se uba iwanyu. Ufite umwana w'umuhungu. Uyu mwana w'umuhungu arwaye amaso ye yararwaye cyane bikomeye. De paso franigria. Uwiteka anyeretse ikintu gikomeye cyane. Uwo mwana hari ubwo ajya yihengeka, yararyamye ahagaze ukabyuka usanga yacuranye. Azitrea de blazon grola fradizaya. Ku nkweto cyangwa se ku kirenge, iyo wambaye inkweto wambara ibice 40 ku nkweto. Zalo stafa bahandi grea destuka da limaso zike de limosa bradidi zavaya dokrea. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ndimo ndakubona mu bice bya hano hafanga hano mu bice bya Kabuga. Unkurikiye uri Kabuga, ndetse nanone icano yacu cyangwa se igicaniro cyacu ukijeho nta minsi 4 irashira. Ni kubiteka rimambwira de sofa manizo zetraya braduzaya. Uwiteka koze imirimo ikomeye ku buzima bwawe, kandi Imana izaguha amahirwe ya kabiri. Uzongera wubake, kandi ibyo wubatse bizakunda. Nubwo se w'umwana turi muzabana, ariko mbonye Imana yongera kukubaka kandi urubakika rwose. Zamura ibyiringiro byawe mu Mana, zamura ikiganza ngo usengere. Nohereje imbaraga y'Imana ku buzima bwawe. Ndasutse amavuta y'Imana mu mibereho yawe. Receive power in the name of Jesus. Zika nihetuka mandizo kutairigria la sonfedika tabahando zonfreduka zandikia la mazaba kata. Hari umumama urimo usengera umwana kugira ngo akire. Uyu mwanya ubyukijwe n'umuntu. Ni ubwa mbere uje muri aya masengesho. Umuntu arakubwiye ngo byuka tubane mu masengesho. Uyu mwana wawe ararwaye ikibyimba ku ibere. Ikibyimba cyaraje, ibere risa n'iribyimbye, umubiri wabyimba. Zedraya, ufite ubwoba bwinshi cyane. Umuntu arakubyukije arakubwira ngo byuka dusengane n'umukozi w'Imana. Shyira ikiganza aho hantu. Shiraho ikiganza. N'ubwa mbere ubonetse muri twibature, ariko ntago uzayivamo. Ni Uwiteka mbwiye uzakomeza gusenga muri twibature. Ndategetse kubw'amavuta y'Uwiteka, ndohereje imbaraga zikiza ku buzima bw'uyu mwana. Ndasutse amavuta abohora mu buzima bwe. Ndasutse amavuta y'ubuzima ku mibereho ye. Receive fire in the name of Jesus. Ndakubwira ukuri ko nyuma y'iminsi 2 uri buze kubona uwo mwana yabohotse, yabaye free. Urakoze Mwami Yesu. Hari umuntu unkurikiye muri uyu mwanya,
wacumujwe no kuduhamagara akatubura kuri telefone, wacumujwe no kuduhamagara ukatubura kuri telefone turi mu bihe bindi cyangwa se mu kandi kazi, uza mu masengesho ariko ukumva urababaye, ukumva uracumurijwe cyane. Zeno style Evradika, Uwiteka arimo aranyereka ibintu bikurikira ku buzima bwawe. Icyambere gikurikira ku buzima bwawe nuko ufite ikibazo cy'ugutwi kutumva neza kw'ibumoso, ndetse n'ubungubu urimo urakurikira ufatiye telefone hafi cyane. Ikindi kintu ndimo mbona urimo uvuga indimi zigera muri ebyiri, uvuga ikinyarwanda n'igifaransa. Mbonye imbaraga z'Imana zitamura ku buzima bwawe. Imana irambwira ngo urimo urasengera ibintu bijyanye na marriage, urimo urasengera ibintu bijyanye n'akazi, kuko ufite akazi kakandi bita ngo ni ntica ntikize. Zamura ikiganza senge, ndarekuye amavuta ku buzima bwawe, ndarekuye amavuta mu mibereho yawe, ndarekuye amavuta mu mivugire yawe. Ndasenya, ndakongora buri kintu cyose cyakunanizaga, buri kintu cyose cyarwanyaga ubuzima bwawe. Ndacyambura imbaraga muri kino gitondo, ndacyambura ubushobozi muri kino gitondo. Ndavunagura, ndarimbagura buri kintu cyose cyari gihagaze ku buzima bwawe kugira ngo kikunanize. Ndacyambuye imbaraga, ndacyambuye ubushobozi, ndacyambuye imbaraga, ndacyambuye ubushobozi, ndacyambura imbaraga, ndacyambura ubushobozi, ndacyambura imbaraga, ndacyambura ubushobozi. Ugiye kubona ubuhamya mu buryo budasanzwe. Zelisto Fryer, Uwiteka arimo aranyereka abantu bari muri aya materaniro Imana ikora imirimo n'ibitangaza mu buzima bwabo. Kandi mu bantu tubanye muri aya materaniro hari abantu bagira mu 8 Imana ivaniyeho urupfu rutunguranye, urupfu rw'abadayimoni, urupfu rw'abarozi. Abo bantu ndabyumvise, Imana ibongerera iminsi yo kubaho, ibongerera imyaka yo kubaho mu izina rya Yesu Kristo. Ndimo ndumva imbaraga z'Imana zikora imirimo ikomeye. Haleluya. Zofala mazika mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Turagushimye Mwami ko kino gitondo kibaye igitondo cy'imbaraga, kino gitondo kibaye igitondo cy'ubuhamya, kino gitondo kibaye igitondo cy'ubutsinzi. Haleluya. Singiye umuntu bita Andre G, urimo wandika muri comments. Andre G, ndagusengeye. Lestuka hando bahaso vanisti digrola lestuka mehazo igrea de prado zovra duka zota zekuka la mahazo restuke digrenizazo mu izina rya Yesu Kristo. Yebaba we, Imana igiye kugushyiraho icyubahiro, Imana ikuvanyeho igisuzuguriro. Abantu benshi bagiye guha Imana icyubahiro ku bwawe, bagiye guha Imana icyubahiro ku bwawe. Kino gitondo kirakubera igitondo kidasanzwe cy'imbaraga mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Haleluya. Senge umuntu bita Paul, ndamusengeye mu izina rya Yesu Kristo. Nabonaga afite ameze nk'wirukanka umusozi ariko yabuze uburyo urangira. Imana igiye kuremera ubuhamya vuba cyane. Ndimo ndabyumva mwiyerekwa, ndimo ndumva Imana kuremera ubuhamya mu kimbo cyo gucishwa bugufi mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Sengeye Providence, amavuta yamuzeho Mwami Yesu. Sengeye Dani, amavuta yamuzeho. Sengeye Jacqueline, amavuta yamuzeho. Sengeye Peripeti, kugira ngo amavuta yawe amuzeho muri kino gitondo, ububasha bwawe bumutwikire. Sengeye Vestine Nimbon, amavuta yamuzeho Mwami. Haleluya. Sengeye Ingabire Diane, sengeye Kamanzi,
imbaraga zawe mwami zimuriho. Sengeye buri muntu wese, nimunyemerere dusengane muri buno buryo twese, ko twese ntabwo nabavuga mu mazina mu basoze. Haleluya. Zamura ibiganza senge, hari ikintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Tugiye gusenga muri uyu mwanya, ndacyari mu mavuta agiye kurimbura ikintu kirwanya urwego rundi ku buzima bwawe. Ikintu umaze igihe kinini cyane umusengera usaba Imana ngo kino kintu kibeho, kino kintu gishoboke, ukabona ntigikunze. Icyo nicyo tugiye kudiringa nacyo muri kino gitondo. Ndi mu mavuta yo kugisengera. Ijambo ryaje kuri Ezekiyeli riramubwira ngo ndi Uwiteka navunnye ukuboko kwa Farawo umwami wa Egiputa, ngo nje kuvuna n'ukundi kwari gusigaye kurimo inkota. Ikiganza kirimo inkota yo kurwanya amahirwe yawe, kirimo inkota yo kurwanya umugisha wawe. Icyo ngicyo turacambura imbaraga nonaha mu izina rya Yesu Kristo. Mbonye imbaraga z'Imana ziza. Hari deliverance, hari abantu bagiye kwakira deliverance muri aya masaha ndimo senga. Hari abagiye guhura n'imbaraga z'umuriro, hari abagiye guhura n'imbaraga z'umuriro. Ndasenze ngo icyo kiganza nacyo cyamburwa imbaraga mu izina rya Yesu. Icyo kiganza nacyo cyamburwa imbaraga mu izina rya Yesu. Icyo kiganza nacyo cyamburwa imbaraga mu izina rya Yesu. Icyo kiganza nacyo cyamburwa imbaraga mu izina rya Yesu. Icyo kiganza nacyo cyamburwa imbaraga mu izina rya Yesu. Icyo kiganza nacyo cyamburwa imbaraga mu izina rya Yesu. Icyo kiganza nacyo cyamburwa imbaraga mu izina rya Yesu. Yego mwami Yesu, ikintu cyakwangiye, ikintu abo mwiganye bashoboye wowe kikakunanira, ikintu abo mungana bashoboye wowe kikakunanira, ikintu abo musengana byabashobokeye wowe bikanga. Ndasenze muri uyu mwanya, ndanetraliza buri mwuka wose wari wihishe inyuma wo kunanirwa, dayimoni munaniza. Ndagutwitse muri kino gitondo, ndakwambura imbaraga nonaha. Ndasengera ubwoko bw'Imana ubwinjiye mu mugisha wabo. Attention, hari abantu bagiye guhura n'umuriro w'Imana muri kino gitondo. Ugiye kumva imbaraga y'Imana ikuzaho, ugiye kumva imbaraga y'Imana igutwikira, ugiye kumva amavuta y'Imana agutwikira mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Fire, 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 fire. Ugiye kumva imbaraga z'Imana zigutwikira, ugiye kumva amavuta y'umuriro agutwikira. Aratwikira ubuzima bwawe, aratwikira ibiganza byawe, aratwikira imibereho ya fire, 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 fire. Birahinduka ifu mu izina rya Yesu. Icari gihagaze imbere yawe. Hari abantu bari buhamagarwe na telefone z'umugisha, hari abari bwinjira ahantu hadasanzwe, hari abari bwinjira mu migisha yabo yari yarazinzwe, yarabrotswe mu izina rya Yesu rihamba. Fire, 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 mu izina rya Yesu Kristo rihamba, mu izina rya Yesu Kristo ry'imbaraga. Winjiye mu mugisha wawe, ucakiye umugisha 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 wawe. Oh hallelujah, ucakiye umugisha wawe. Yego mwami, ndimo ndumva amavuta kwinjiza mu mugisha wawe. Oh hallelujah, ndimo ndumva amavuta amwinjiza mu mugisha we, ndimo ndumva amavuta amwinjiza mu mugisha we, ndimo ndumva amavuta amusunikira mu mugisha we, ndimo ndumva amavuta asunika ibikuta, ndimo ndumva amavuta arimbura imisozi, ndimo ndumva amavuta oh yezaketi zikikutaza zamini gola zidrola rikandro vradizaizo ristuka ramiziko zotraya ristuka praduzeko stafradizazo ristuka pradigezo wenestofra rizovre duzaya. Dusengeye uyu muntu mwami Yesu, uyu muntu ndamusengeye, uyu muntu ndamusengeye wari wagiye mu kiganiro, ikiganiro cyo gusebanya, wari wagiyeho n'umuvumo. Ndamusengeye mwami ngo muvaneho umuvumo, umuvaneho umuvumo, umuvaneho umuvumo, umuvaneho umuvumo mu izina rya Yesu Kristo. Zikarabazo toko pradizitu listaka mandiza ngolo balazita. Bene data, ndimo ndumva
imbaraga z'Imana zinjira mu buzima bwawe. Ndaguhagurutsa mu izina rya Yesu. Ndakuvanye mu byago, ndakuvanye mu marira, ndakwinjiza mu mbaraga z'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Hari imbaraga z'Imana ziguhagurukije. Ndagira ngo umuntu urwaye afate ahantu yari arwaye. Ugiye kumva imbaraga z'Imana zikiza. Ugiye kumva amavuta y'Imana akiza akuvanayo. Ugiye kumva imbaraga z'Imana zikiza zikuvanayo. Ugiye kumva imbaraga z'Imana zikiza zikuvanayo. Ugiye kumva amavuta y'Imana akiza akuvanayo. Oh haleluya. Ndagutegetse wa ndwara we, ndagusoye muri uyu mubiri, ndagusoye muri izi ngingo. Tangira ukora ibyakunaniraga gukora. Nimba urwaye umugongo uhaguruke wuname. Nimba urwaye amaguru utagenda haguruka ugende, birashoboka. Nimba utumva gatangira wumve none ahangaha. Nimba utavuga gatangira uvuge mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Oh zekele fraduzazo rekanda mazeke tuzaya. Hari umubyeyi usutse amarira menshi ndimo senga, ariza amarira menshi cyane, asengera umwana we kugira ngo Imana imuhe ubwenge, umwana we kugira ngo Imana imufashe yigatsinde. Oh zeketa kavradoze kozayo. Imana yibutsa amasengesho yawe, Imana yibutsa ishyaka ryawe mu nzu yayo, ikoze imirimo ikomeye ndetse n'ibitangaza. Aizome lebrado zange lebrado. Uri murakira imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Hari umuntu mbonye mwihishurirwa unkurikiye za losta fradike zona mahazo mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Uyu muntu amaze igihe kinini cyane arwaye ukuguru. Uyu muntu wakoze mwami, akora mu nzego z'umutekano. Uyu muntu arasenga cyane. Ayaya ndagushimye mwami Yesu. Uyu muntu afite umubyeyi we urwaye urembye cyane. Azetuka bradozaso. Uyu muntu afite umubyeyi we urembye cyane. Yamuhamagaye mu minsi ibiri ishize, atangira kumuraga ameze nk'ugiye gupfa. Ndakubwira ngo umubyeyi wawe ntabwo ari bupfe, ntabwo ari bupfe, agiye kubaho. Bezako agiye kubaho mu izina rya Yesu. Agiye kubaho kubw'imbaraga z'ubuzima ndazibonye zimuzaho, ndazibonye zimutwikira mu izina rya Yesu. Hari umuntu urwaye ukuboko, urwaye ibitugu, ukuboko. Zele mazota labahaze kriyado zazo. Bari bavuze ngo ube paralize ubwo rugingo rwose, ariko Uwiteka kuntumye muri kino gitondo arambwira ngo urakira ubuzima, arambwira ngo urakira kubaho, arambwira ngo urakira ubuzima, urakira kubaho, urakira ubuzima, urakira kubaho. Faya. Icyagutwikiraga kirakuvaho, icyakurwanyaga kirakuvaho. Mwe w'Imana urabitwikura bivanaho, ku buzima bwawe biravaho, mu ngingo zawe biravaho, umubiri wawe biravaho mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Data urakoze kubivanyeho, Data urakoze kubyambuye imbaraga, Data urakoze kubyambuye ubushobozi mu izina rya Yesu Kristo rihambaye, mu izina rya Yesu Kristo ry'imbaraga. Data turagushimye kubw'amavuta yawe ahambaye ugaragaje muri kino gicuko, muri kino gitondo, muri twibature. Abarwayi bari gukira, ibyifuzo bitandukanye mwami birasubizwa n'imbaraga zawe. Amarira mwami atandukanye arasibanganywa n'umusaraba wa Kristo, arasibanganywa n'imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo. Reka icyari kimurimo kimusokemo, reka icyari kimufite mu nda kimusokemo mu izina rya Yesu Kristo. Icyari kimwambaye kimuveho, umuzimu wese umurwanya murekure, umuzimu urwanya famiye yiwe yirekure mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Urakoze Zofredo saya, urakoze mwami kumubohora. Numvise indwara zikira, numvise kino gitondo kiba igitondo kidasanzwe, numvise kino gitondo kiba igitondo cy'impinduka, numvise kino gitondo Uwiteka ari mu buhamya buremereye, numvise kino gitondo abazimu bagawa mu izina rya Yesu. Baratsindwa ikuzimu, dayimoni ziratsindwa, dayimoni zirakubitwa hasi. Oh haleluya. Dusenga isengesho ry'ubumwe, subiramo ngo mu izina rya Yesu.
nguhaye umutwaro wanjye Mana, kino gitondo ibyari bindemereye ndabiguhaye. Nakiriye ubuzima, nakiriye kubaho, nakiriye ubutsinzi. Mana yanjye, Mana yanjye, nyuzuza umwuka wawe wera, nyuzuza ububasha bwawe, sinkananirwe, sinkananizwe, ahubwo mba umutsinzi mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Imana y'amahoro iguha umugisha. Ndashaka kwakira abantu 5 bafite amashimwe, ariko ntuve ku murongo kuko tugiye gusengera ibyifuzo. Nyuma y'abo bantu tugiye kwakira amashimwe abantu wari urwaye, ariko none ahangaha turasenze urakira, cyangwa se twarasenze ejo urakira. Ushobora kuba warakize turi mu masengesho, mu materaniro. Ushobora kuba warakize turi kuri live, aho wakiriye hose wakize. Na turi kuri BTN turimo dusenga. Uburyo bwose banagukirijemo, hamagara kuri iyo nimero ubona kuri screen yawe, uhamagare ushime Imana mu izina rya Yesu Kristo. Imana y'amahoro iguha umugisha. Urahamagara kuri 0788315211. Ukoresheje WhatsApp uhamagare, uduhe témoignage cyangwa se udushingire intahe, utubwire ikintu Imana ikoze mu buzima bwawe turimo dusenga, utubwire ikintu Imana yakoze mu buzima bwawe ubwo twari turi mu masengesho dusenga. Reka tubikore twihuse. Kuri iyo nimero abantu 5 nibo ngiye kwakira mbere ko twinjira mu gusengera ibyifuzo. Nyuma yaho turinjira mu mwanya wo gusengera ibyifuzo bitandukanye. Yes, nanjye ndi mubakiriye, nanjyewe ndi mubakiriye igitangaza ya Imana iguha umugisha. Uraza kutuvuga igitangaza icyo ari cyo. Oui, allô? Mwaramutse neza. Yesu ashimwe. Yesu ahimbaze cyane. Yego. Nanjye nitwa Charlotte, ndashima Imana. Ejo ndabyutse, ariko naraye mfite ikintu cy'injo iruhande rumwe. Mbyuka numva kimbabaza cyane. Igihe twasengaga kiraguma kirambabaza. Nyabagaho gusengera amazi, nanjye mfata amazi. Maze kuyanywa numva ikintu gikomeje kunjomba cyane, ariko ndashima Imana yo mu ijuru. Mu mwanya mutoya icyo kintu cyahise kirangira. Ndashima Imana nukuri aramfasha cyane. Abamusaba kandi kumusaba ibibazo by'ingakurwa mu buzima bwanjye, ndetse no kugira ngo ugendere mu nzira y'Imana. Ibi ntega mu nzira ibinsiza bikurikira. Haleluya. Uherereye hehe? Udukurikiye uherereye hehe? Uherereye Kabarore muri Haleluya. Duhagaze mu mavuta turetse dushima icyo Imana yamukoreye igitangaza ubwo twasenze ejo muri twiba turi dusengeye amazi
bene data reka mbabwize ukuri, kwizera kurarema. Mbonye imbaraga z'Imana zikora ibikomeye, mbonye amazi asengerwa ibitangaza bikaba. Umugaragu w'Imana yari yarasenze asengera amazi ajyamo imbaraga. Umuhanuzi amaze gusengera ayo mazi, haleluya, urakoze mwami Yesu, ayo mazi akiza ibibembe. Reka nkubwire ngo Imana yamukijije icyo kintu ngo cyari kimere nabi mu buzima bwe, dusengeye amazi ayanyweye arakira mu izina rya Yesu. Data ngushimye ko umujakazi wawe wamukijije, waramwitamburiye mu buryo budasanzwe. Mu gihe uri mushima, Uwiteka yambwiye ngo ninkubwire ngo zalo safara bazeke dike pradozaso, haleluya. Umurozi agiye kukwimuka. Hari umurozi wakurwanyaga agiye kwimuka ahunge, nk'uko byagenze mu gihe cya Herode ngo abuze Petero ngo arimuka avo yari atuye aragenda. Imana iguhaye ububasha ku byakurwanyaga. Zalo sofaya, Imana ikurinze amarira y'igihe kirekire muri famiye yawe, yohereje imbaraga z'umuriro n'ububasha budasanzwe. Data urakoze ko kino gitondo kibayemo mu buryo bw'imbaraga. Hari imbaraga Imana igiye kuzuza mu minsi 2, mbonye ari imbaraga z'umuriro kandi mbona n'imbaraga z'impinduka. Data urakoze kugeneza umujakazi wawe, tuguhaye ishimwe, tuguhaye icyubahiro mu izina rikomeye rya Yesu, amen. Yesu aguhe umugisha. Imana yacu irakora imirimo n'ibitangaza. Twabonye aho dusengera amazi, abantu barabohoka, abantu barakira. Ntuzapinge, ntuzabipfobye, haleluya. Nimba mushwari cyangwa se umwitero wa Eliya warakirije abarwayi, wibaza ko amazi asengewe yakora iki? Haleluya. Ntabwo ari amazi agukiza, ahubwo ni ijambo riba ryatumwe, ijambo umuhanuzi yatumye muri ayo mazi, ijambo ryatumwe kuri ayo mazi. Dawidi ntabwo ari ibuye ryatsinze Goliyati, njya mbibabwira, ijambo ry'ubuhanuzi yakiriye, ijambo ry'ubuhanuzi yakiriye ryatumye akubita hasi Goliyati wari mu buzima bwe, aramurangiza cyangwa se aramurimbura. Uyanditse ngo ndashima Imana ko yahinduye amateka yanjye kubwatwiba turi. Mujye mushyiraho n'izina, niba ngombwa mushyiraho n'ahantu uherereye, tuvuye ngo ndahangaha. Yanze ngo mfite amashimwe ko nari maze iminsi meze nabi, ariko nahawe imbaraga muri kino gitondo. Imana iguhe umugisha, urakoze gushima Imana. Ushobora guhamagara rero, turakwitaba, turi live muri studio, turakwitaba, twakire ishimwe ryawe, ndetse Satani agahike muri uyu mwanya. Hari ikintu cyari kigufashe, cyari kikumereye nabi, ishobora kuba ari indwara, ishobora kuba ari ikibazo gitandukanye icyo cyose cyari kigufite, dusenze Imana iragukiza. Ushobora guhamagara rero ugashima Imana, kandi nanone reka mbibutse ngo tujye dusenga ariko dufite intego. Dusenge dufite intego, ufite ibintu wanditse, ufite ibintu uvuga ngo ngiye ku Mana, ariko ku Mana ngiyeho gusenga, nkeneye kuvanayo kino kintu. Icyo kintu uba ugifite rwose. Niyo mpamvu dusengera ibyifuzo buri gitondo. Allo? Allo? Oui? Oui? Allo? Turakumva. Yes? Allo? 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 Turimo turakumva cyane.
network ntabwo imubereye nziza ariko arakomeza agerageza. Ya alo, Yesu ashimwe profete. Yesu ahimbazwe. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya. Ndashimana muri iki gitondo nari maze igihe ndwaye mu nda, ibintu bintimbagura mu rubavu binjombagura. Harashize icyumweru ariko ejo mu gitondo muri twese turi mwarasenze bavuga ngo dufate amazi murayasengera, narayanyweye none nabyutse nakize. Nishimwe shimwe Imana profete, niryo shimwe nari mfite. Amen. Haleluya. Ubu ngubu urumva umeze neza? Ndumva ameze neza nakize. Haleluya. Dushima Imana ko yamukije ku bwatwe batureye ejo ubwo twasengeye amazi akayanywa. Yesu yaramukijije. Reka tse gufata n'undi mwanya rero dusengere amazi, tuyasengere, tuyatumemo ijambo. Biravuga ngo yohereza ijambo rye ryabakiza. Turoza kohereza ijambo muri ayo mazi yawe asanzwe ahinduka amazi adasanzwe, azane gukira indwara, azane kubohoka uko Imana tuyobora mu buryo bw'umwuka. Ufata amazi nayo uyashyire hafi yawe. Imana yaramukijije ubwo twasengaga. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Imana yacu ni nziza kweli. Ya Solange, ishimwe ryawe twaribonye. Solange guturuka muri Swede. Imana iguha umugisha. Yanditse ngo nanjye afite amashimwe ubwo profete yasengaga, numvise impinduka mu buzima bwanjye. Yesu yakize infection ubwo twasengaga, yumvise yakiriye gukira uburwayi yari afite. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Imana yacu rero ni Imana y'imirimo. Njya mbabwira ngo ubwami bw'Imana si ubw'amagambo. Imana yacu si y'amagambo habe na mba. Ni Imana y'ibikorwa, ni Imana ivuga bikaba, ni Imana itegeka bigakomera. Ndashaka rero kwakira amashimwe y'abandi bantu babiri basigaye bahamagara, ubundi tukinjira mu mwanya wo gusengera ibyifuzo. Tukinjira mu mwanya wo gusengera ibyifuzo muri kino gitondo, tugasengera ibyifuzo bigiye bitandukanye. Abantu rero babiri bafite amashimwe, abantu Imana yagiye neza muri aya masengesho, abagiye bakira, abagiye babona akazi, abagiye basubizwa ibintu byabo bari baranyazwe, ababonye urubyaro, abo Imana yagire neza. Uyu ni wo mwanya kugira ngo muhimbaze Imana. Ya Antoinette nawe yavuze ngo amen amen, turi kumwe mukozi w'Imana. Nanjye ndashima Imana kuko nari mfite imisonga mu gifu, none ikaba ishize. Haleluya. Turashima Imana ko igukijije. Imana ihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Ndashima Imana ko umwana wanjye bari bibye ibintu bimwe bye byabonetse. Ya Antoinette, Imana iguha umugisha. Haleluya. Hari ibintu bari bibye umwana we ariko byabonetse kubera Imana. Imana icyubahiro. Imana yacu ni nziza cyane. Haleluya. Reka rero dusengere ibyifuzo. Burya nujya gusenga jya ugenda ufite ikintu ujyanye imbere y'Imana. Ushobora kuba ukeneye akazi k'umugisha, ariko
mujye mwongeraho ngo akazi k'umugisha, kuko hari n'akazi katarakumugisha. ushobora kuba ukeneye urugo, ushobora kuba ukeneye inzu yo kubamo, ushobora kuba ukeneye imbaraga zo gukizwa, uhurugwa, kubitwa hasi. Ni byinshi abantu baba basaba Imana, ariko ibyo bintu byose Imana iyo dufashe umwanya tukabyatura, Imana irabikora kubw'imbaraga zo kwizera. Uyu nawe yanditse ngo shalom shalom, nejejwe nuko Imana yavanye uburozi ku mwana wanjye umusengeye. Ya Imana iguha umugisha ku gushima Imana. Reka dusengere rero muri uyu mwanya, kino gitondo dusengere ibyifuzo cyangwa se mahitaji. Data, turagushimira kubw'ibyifuzo bya bene data bigiye bitandukanye, tubishinganye mu maraso Yesu, tubishinganye mu mbaraga zawe. Turagutabaje Mwami, ndabizamuye uko abizamuye ku ntoki, uko abifite aho yabyanditse hose. Nohereje imbaraga y'Imana gukora ku buzima bwe, nohereje imbaraga y'Imana gukora ku mibereho ye, mu izina rya Yesu Kristo. Ayaya, ndagushimye Mwami, ndimo ndakumva hari umuntu uri mu gihugu kindi urimo urasengera umubyeyi wawe, uri mu kindi gihugu, uri mu butumwa lesifo. Imbaraga z'Imana zikujeho muri uyu mwanya. Umaze igihe urimo usengera umubyeyi wawe uterwa n'ibintu bimuniga bikenda kumwica. Imbaraga z'abazimu zashaka kunaniza ubuzima bwe, dore byafashe n'umuvandimwe wawe. Imbaraga z'Imana ziramukiza mu izina rya Yesu Kristo. Duhamagaye ubutabazi bw'Imana. Ijambo riravuga ngo ijuru riratabara, inyenyeri mu ngendo zazo zica Sisera. Turatabaje ijuru, turatabaje umwami Yesu, turatabaza umwana w'intama w'Imana, turatabaza imbaraga zizana impinduka, turatabaza amaraso ya Yesu, turatabaza umuriro wo mu ijuru gukora imirimo n'ibitangaza. Turatabaza tabaza Imana igira ibyo ikora muri kino gitondo. Zamura ibyifuzo byawe n'imbaraga papuro, ukohereze mu izina rya Yesu, ugafotore ukohereze. Nimba ari ibyo wanditse ubyohereze, tubisengere mu izina rya Yesu Kristo. Dusengeye ibyifuzo byawe, turabizamuye imbere y'Imana muri aya masaha, turabizamuye imbere y'Imana muri aya masaha. Dusengeye bino byifuzo, tubishyize imbere y'Umwami Yesu. Ibyo wohereje muri mesaje tubishinganye imbere y'amaraso Yesu Kristo. Duhamagaye ubutabazi Mwami bwawe, duhamagaye ubutabazi bw'imbaraga zawe, duhamagaye ubutabazi bw'umuriro wawe Mwami, gukora imirimo n'ibitangaza. Bino byifuzo Mwami bisubizwe, bino byifuzo Mana turabiguhaye. Intambara z'uyu mwene data turaziguhaye, kugira ngo Mwami uzikize, Mwami Yesu zivaneho mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Hari imbaraga z'Imana zikuzaho. Reka ibyifuzo uko wabyanditse umere nk'utuye umutwaro wari wikorewe ibyo byifuzo, ukuve ku bitugu mu izina rya Yesu, uve mu ngingo zawe mu izina rya Yesu Kristo. Uratabarwa n'amaraso Yesu, uratabarwa n'umuriro wo mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Amaraso Yesu arakugose, amaraso Yesu aragutwikiriye. Ibyakunanizaga byose byambuwe imbaraga n'amaraso Yesu. Data, urakoze ko umuremeye ubuhamya bushya, umuremeye ubutsinzi budasanzwe. Izina ryawe Yesu rishyirwe hejuru. Amaraso Yesu Kristo amugote, amutwikire, abe mu ntsinzi yawe Mwami. Data, urakoze kugira neza bene data, ubatabaje umuriro, ubatabaje imbaraga zawe. Izina ryawe Yesu rishyirwe hejuru Mwami. Haleluya, haleluya. Uvura imvune zo mu mitima, uce buri mugozi wose wabarwanyaga mu buryo n'ubundi. Izina ryawe Kristo rishyirwe hejuru. Iki gitondo rero reka kibe igitondo cy'umugisha. Reka uko izuba rigiye kwaka aba ari ku museke umutambikira. Ijambo ryatubwiye ngo imbabazi z'Uwiteka nizo zatuma umuseke udutambikira. Imbabazi zawe zituma umuseke umutambikira. Nk'uko izuba rigiye kwaka, haleluya, reka bari ku mugisha we uza
ndetse n'abatari mu gitondo nkatwe bari ku yandi masaha, reka umuseke ubatambikire mwami, reka ubuntu bwawe bubatambikire mu izina rya Yesu. Batabaza ubuntu, batabaza umuriro wawe, batabaza intsinzi yawe, batabaza amaraso yawe mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Oh haleluya. Zama yeke tuza bahando zobrai listike doza bahando. Uri Imana itabara, uri Imana itabara, uri Imana itabara, uri Imana itabara. Iyo uvuze biraba, iyo uvuze biraba, iyo uvuze biraba, iyo utegetse birakomera, iyo utegetse birakomera. Ndasenze mu mbaraga z'Uwiteka. Nshuti yanjye wisenga n'ubunebwe, ni iminota mike turimo dusengamo. Oh haleluya. Reka imbaraga z'Imana zikwambutse, reka imbaraga z'Imana zikwinjize mu mugisha wawe, reka imbaraga z'Imana zigukingurira imiryango, reka imbaraga z'Imana zikuruhure, reka imbaraga z'Imana muri iyi twibature zitamure mu buzima bw'uyu mwene data. Data wa mu ijuru turasenze ngo nsengeye ibirenge bye ngo ahakandagira mwami uhamuhera umugisha. Abagiye kujya mu kazi mwami baho umugisha mu kazi kabo. Turasenze ngo akazi kabo ukabaheremo umugisha. Abacuruzi nibatangira gucuruza, duhamagaye abakiriya ku mpande enye z'isi, abakiriya baze muri bizinesi ye, abakiriya b'umugisha, kandi bizinesi ye mwami ntizahomba ukundi, bizinesi ye mwami ntizananirwe ukundi. Dusengeye abacuruzi mwami ngo ubafashe mu izina rya Yesu Kristo, ubatabaza umuriro wawe, batabaza imbaraga zawe, batabaza amavuta yawe, batabaza umuriro wawe mu izina rya Yesu Kristo. Reka abacuruzi mwami ubagirire neza, ubahe mwami igishoro kinini cyane, wagure igishoro cyabo, wagure ubucuruzi bwabo, wagure bizinesi zabo mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Turagushimiye mwuka wera kubw'imbaraga zawe. Duhamagaye umwuka w'ubuzima, umwuka w'ubuzima, umwuka w'ubuzima, umwuka w'ubuzima mu bucuruzi bwabo. Duhamagaye ubuzima muri bizinesi zabo. Dusengeye abakora mu maofisi atandukanye mwami. Iriya ntebe niwe wayimuhaye, iriya ntebe niwe wayimwicajemo mwami Yesu, iriya ntebe niwe watumye yicaramo. Turasengeye iyi ntebe tuyishinganye mu maraso Yesu. Duhamagaye promosiyo ntazigera yihagurukamo. Imana ntabwo ikora isubira inyuma. Wigira ubwoba ngo urahagurutswa muri iyo ntebe wicaye mu y'akazi. Akazi kawe karaba akazi k'umugisha, akazi kawe karaba akazi gatangaza abantu, akazi kawe karaba akazi gatungura abantu, akazi kawe karagaragaramo imbaraga z'Imana, akazi kawe karagaragaraho umugisha w'Uwiteka. Kano kazi mwami Yesu ndagasengeye, ndasengeye ofisi, ndayisengeye mu izina rya Yesu. Biravuga buri giti cyose Uwiteka atateye kigomba kurandurwa, buri kintu cyose cyashaka kurwanya uyu mwanya kirimburwe mu izina rya Yesu, gikurweho mu izina rya Yesu, cyamburwe imbaraga mu izina rya Yesu, cyamburwe ubushobozi mu izina rya Yesu. Reka iyi ofisi umwuka w'Imana yibemo, Uwiteka yibemo mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo dusabye ubwenge, dusabye ishurirwa nk'iryawe kuri Daniyeli. Daniyeli yuzuye umwuka wera, bamutumaho abantu ngo twumvise ko umwuka w'Imana ari muri wowe, ubwenge bw'Imana buri muri wowe. Numvise amavuta zoko pakatakatakapa risoko pradizike tuzazo rikamandoza prakataka praduziko zaya. Mu izina rya Yesu Kristo urakoze mwami kugize neza. Dusengeye ingabo z'igihugu mwami, aho baba mwami bari gukora hose mwami ugendane nabo, ube ku buzima bwabo mwami, wabanye na Yesua. Mu izina rya Yesu Kristo ingabo z'igihugu, polisi y'igihugu mwami turabasengeye mwami Yesu, aho bari mwami Yesu hose bari bakorera, abari mu butumwa bw'amahoro, abarimo bakure hano mu gihugu. Mu izina rya Yesu Kristo ubuntu bw'Imana burabagota, imbaraga
z'Imana zirabatwikira. Uyu munsi urababera umunsi udasanzwe, umwuka w'Imana arabaho mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka ayobora intambwe zabo, Uwiteka ayobora ibirenge byabo. Oh zelesti katabahando zomahando vreste sito zane hamazo creado zabradikazo restore fire. Imana iraguha umugisha muri uwo mujyi, Imana iraguha umugisha muri icyo cyaro, Imana iraguha umugisha. Imana itangira umugisha mu mujyi, niwe utangira mu cyaro. Imana yavanye Mefibosheti mu cyaro Irodebari ikamwicaza ku ntebe y'ubwami. Ndasenze ngo ikwinjize mu cyubahiro cyawe. Uyu munsi ukubera ukwinjira mu mugisha wawe, uyu munsi ukubera ukwinjira mu mugisha wawe, uyu munsi ukubera ukwinjira mu buhamya bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo rirambwiye Guteka kwa 2:28 umurongo wa 7, azonemaya kitabaya bakatuka bahazo lama risa bakataka prazota razuka dahazo menigria. Ijambo yavuga ngo haleluya, Uwiteka azatsindira abanzi bawe imbere yawe. Abanzi bawe baratsindirwa imbere yawe, abakurwanya baratsindirwa imbere yawe, abakunaniza baratsindirwa imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Abarwanya ubuzima bwawe baratsindirwa imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo. Baratsindwa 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 baramburwa imbaraga baramburwa imbaraga. Lemaza bakata baraba risa ketukarabizangi librazo risuka praduza ketukazo nebraya rista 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 aimando lemaze ketikedevoza. Abanzi bawe baratsindirwa imbere yawe. Kuki Imana yemeye ko batsindirwa imbere yawe no kugira ngo batumwanya w'ubusa ibyo barimo bakora byose ngo bakugereho ngo bakurangize. Imana yabahaye umwanya wo kubikora no kugira ngo bagere imbere yawe, kugira ngo ibateshe umwanya, kugira ngo ibananize. Bagiye kunanizwa n'imbaraga zikomeye z'Uwiteka. Haleluya Data, turagushimye kugize neza. Reka uyu munsi uwo munsi udasanzwe, uwo munsi w'ubuhamya, uwo munsi w'imbaraga z'Uwiteka. Ndasenze ngo ibyari byarakwangiye uyu munsi bize kugukundira. Ibyo wagerageje aho wadepoje baguhamagare bakubwira ngo ngwino mu kazi. Ikintu cyose wagerageje kikanga uyu munsi kigukundire mu izina rya Yesu Kristo. Umugisha wawe wazinzwe wabohewe ahantu, ndawubohora mu izina rya Yesu Kristo. Ndawubohora mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Ndawubohora mu izina rya Yesu rihambaye. Ndawubohora mu izina rya Yesu Kristo. Ndimo ndumva umugisha w'Imana mu buzima bwawe. Uyu munsi umugisha w'Imana ugushorere, uyu munsi umugisha w'Imana ugutwikire, uyu munsi umugisha w'Imana ugenderemo, uyu munsi umugisha w'Imana ubyukiremo mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Oh yamaza kata yekeze ketekeze zamando kuzo bradizazo rikambradiziketuza mu izina rya Yesu Kristo. Niba ugiye no kuryama bitewe n'igihugu uherereyemo, ndasenze ngo nuryama urote inzozi nziza. Nimba werekeza mu kuryama wigire ishurirwa mu izina rya Yesu. Ugiye yerekwa rivuye mu ijuru, rivuye mu mbaraga z'Uwiteka. Turagushimye Mwami kugize neza. Uyu munsi uritamuriye igitare cyacu, uyu munsi wawe w'imbaraga, uyu munsi wawe w'ibyiringiro. Nimba ujya mu murimo w'Imana uri umukozi w'Imana, wakira amavuta adasanzwe, wakira isigwa ridasanzwe. Umwuka w'Imana akuzeho, umwuka w'Imana kuganze, agukoresha iby'ubutwari mu izina rya Yesu Kristo. Nimba uri umuganga ugiye kuvura abarwayi, umwuka w'Imana kuzure arushaho kuba ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Uvura abarwayi mu mbaraga z'umwuka wera, ubavure ntaba ari wowe, ahubwo imbaraga zawe z'Imana zigukoreshe kugira ngo bavure neza. Ndasengera urugendo, wowe ufite urugendo rujya mu ntara, ndasengera urugendo ndarushinganye mu maraso Yesu. Numvise imbaraga z'Imana zikugota, numvise amavuta y'Uwiteka agota ubuzima bwawe. Mbonye Imana ikuremera ubuhamya. Uwiteka aravuze ngo ndi kumwe nawe, ngo ntutinye. Zalopa zana masa zikalo mahando zebraduka yekusa mahando kusabani zigria, ngo
ndi kumwe nawe, ngo ntabwo muri bunarizwe, ngo mbanye nawe mu rugendo, ngo kandi ngo ndakubanjirije. Buri Imana yakubanjirije, usanze mu rugo ari amahoro, usanze mu rugo ari amahoro, kandi Imana ikomeje kurema ubuhamya. Mbonye ubuhamya buza mu minsi 9 nyuma. Haleluya, uyu munsi ari icyo Imana ikoze ku buzima bwawe, kuko Uwiteka yumvise gusenga kwawe, yumvise igitambo cyawe kisigijwe kino gitondo, ngo akoze imirimo ikomeye, ngo kandi ngo wari umaze gusaba ubuhamya. Imana iguhaye ubuhamya mu kanwa kawe mu izina rya Yesu Kristo. Uyu muntu wari urwaye umutwe, nicyo cyifuzo yazanye gusenga ku gicaniro, arwaye umutwe umumereye nabi, ndetse uyu mutwe umubuza gusinzira, uyu mutwe umumereye nabi, yanyweye imiti ntiyakira. Shyira ikiganza ku mutwe wawe, ndabyumvise mu mwuka, mwumvise imbaraga z'Imana zikiza umutwe. Uburwayi bw'umutwe burarangiye, bwambuwe imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Umwuka w'Imana aritamurura, umwuka w'Imana arigaragaza, umwuka w'Imana ashyira inzira hatari inzira mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Data urakoze ko habaye mu mubiri we, ubugingo bwe Mwami turabushinganye mu maraso ya Yesu. Dusengeye uwacitse intege, uyu wari waraguye, wongera ahagurutswe n'amaraso Yesu, ahagurutswe n'imbaraga z'Imana, ahagurutswe n'umuriro w'Uwiteka. Data turagushimye ko umuhagurukije, arahagurutswa n'ubuntu bwawe, arahagurutswa n'amavuta yawe. Reka uyu munsi umubere umunsi udasanzwe, abona impinduka mu buzima bwe, abona impinduka mu mubiri we mu izina rya Yesu rihambaye, abona impinduka mu ngingo ze, abona impinduka mu bwonko bwe. Mwami Yesu, muhe imbaraga zo kugaruka, muhe imbaraga zo gukizwa nanone. Labazeketeze. Haleluya, yakire Mwami Yesu amavuta yawe, ahure n'amavuta yawe akomeye, kandi amavuta yawe akiza. Urakoze Mana yacu, kumugiriye neza. Turagushimira Mwami Imana ko ugize neza, kandi ukawitamuriye buri wese. Duhishe buri wese mu maraso Yesu, dusabye umugisha ku buzima bwe mu izina rikomeye rya Yesu. Katuvuge ngo bye bye, turongera nimugoroba kuri Zoom. Imana ibahe umugisha. Kavuge ngo bye bye, turaza gukomeza, ndetse kandi mbibutse ko turi muri twibature ijambo ry'ubuhanuzi, ijambo ry'umunsi, aho dusenga tukabwira Imana mu gitondo nk'iki, ndetse nayo ikatuganiriza. Kamabwire ngo mugire umunsi mwiza w'umugisha. Bye bye, bye bye.